Imvura idasanzwe yaguye ku gicamunsi cyo kuri uyu wa kabiri tariki ya 27 Ukwakira umwaka 2022 ikangiza ibintu byinshi bitandukanye mu Rwanda ndetse yahitanye n'umuntu utaramenyekana amazina ye. Uyu mugabo mu kigero cy'imyaka 25-28 wabonwe mu mugezi wa Mazi izwi nka ruhurura isuka muri Nyabugogo ishyira umugezi wa Nyabarongo. Bivugwa ko mbere yuko ahitanwa n'iyi mvura yarari kugerageza kwambuka akararo gahuze Kimisagara na Cyahafi akanyira agatwarwa na Mazi kugeza ubwo asanzwe yafashwe n'ibyuma byo mu kiraro gishya kiri kubakwa Nyabugogo. Natwe twagiye kubona twogamyemo hariya amazi atangiye gucururuka tubona umurambo nyine wafashwe mu cyuma hari yagira ibyuma bya utangiriye natwe ko twese tubwira abayobozi hano muri gare bahita baza nabo barareba bahita batubwira tugenda tukuremo tukuramo nubwo twese tubushyira ari hakurya nimba bahita baza kuwutwara uri hano hakurya ngaha kurya y'ikiraro niho tumaze kuwushyira. Ni imfura yawuzanye kuko yari yambaye n'amasogisi n'imyenda nyine byagaragara ko imyenda yose yari yendaga kuvamo ipano yari yavuyemo ariko umupira wagaragara ko nawe wari ugiye kuvamo byagaragara ko ari umuntu wiyubashye kuko imvura yari ikaze cyane niyo yateje ibi byose. Natwe reka twari dufite ubwoba hariya twari twugamye ari imbere y'amazi ariko twari tugiye kuvamo natwe tuhita tubona umurambo ariko twahise abantu duca tujya kubwira abayobozi baraza barawujyana aba dukora muri proje irimo kubaka ikiraro Nyabugogo. Imvura yaguye nyinshi cyane mu masaha ajya nko ku isaha n'igice, nyuma imvura itangiye kugabanuka haza kubonekamo umurambo twasanze ari umuntu w'igitsina gabo twayegereye kugira ngo turohotse ko twasanga wenda akiri mu buzima tumutabare ako dusanga byarangira ubundi yamaze gupfa tumukura muri ayo mazi tumushyira ku ruhande. Uwo muntu watubwiye yavuze waburitse yavuze ko yaravuye ngo do bandi ariho yaba yanyire ku cyaro akamangiza akamanuka bakaza amazi agahita amutwara bakaza bamukurikiye muri ayo mazi. Nibwo rero tumaze kumukuramo aribwo uwo muntu yagiye yaboneka ko akabati ko akava ko uwo muntu amuzi. Nanjye nkora muri iyi kampani. Iyi mvura rero yakoze ibintu bidasanzwe ntabonaga mu buzima. Ubwo rero uwo muntu yamanutse twamubonye yari yahagamye mu kiraro ikintu za cy'icyuma cyamufashe mu nda nicyo cyamutangiriye ubundi ntabwo tuba twamubonye. Cyari cyamutangiriye mu nda mbese yari yubitse ikibuno cyari kiri hejuru. Ubwo rero n'ibyuma twamaze kugira ngo ni na muzima naho n'amazi yamucundaga yari yarangije hari. Ubwo rero nibwo bagenzi bacu bamuruhuye bamushyira hakurya. Uwamuruhuye ni umumarine twinginze witwa Claude. Claude ni wamukuyemo na bagenzi bacu bandi bafatanyije bakoramo hano harimo n'uyu mugabo nyine wakuvugishaga bafashe zaga barambara bamukuramo bamujyana hakurya. Imvura yangije byinshi kuko n'ibyuma byacu yabijyanye twakoreshaga. Oya ikibazo twebwe twarerera ruguru n'abandi bantu nyine twari nka batatu ahari noneho umuntu araza aratubwira ngo tubuze umuntu wacu ati turavuga ati bose yaba ati twari turi hano nta muntu twiye tubona igihe twari turi hari hariho tubona abantu hari hejuru benshi bahagaze natwe tuza tuje dukurikiye tuje kureba nyine dusanga n'abandi bantu bari hano benshi tumubona nk'uko abandi bamubonye. Imyenda yari yavuyemo nyine imyenda yari yavuyemo ntabwo tubizi nuko dusanze haruguru ntabwo tumuzi yararimo hariya tayari ebwe twamusanzemo hariya yambaye ubusa ngeze nyuma baratubwira ngo dukore ubutabazi bwo kumuterura tugeze nyuma turamuterura tumushyira hariya. Aba bakora kuri kino kiraro gishya cya Nyabugogo bakomeza bavuga ko iki kiraro bimwe mu bikoresho byakoreshwaga cyubakwa byatwawe n'amazi mu mugezi wa Nyabugogo no mu gice cya gari gitegeramo abagenzi nabo hari hibasiwe n'umwuzure. Hari ibyuma byagiye hano hari ikiraro twambukiragaho turi mu kazi ibyo nabyo byagiye kandi n'ibindi urabona ko nawe hari ibyondo byishe hari ibintu byamanutse turimo gusayura n'amabuntu zacu yagiye utuzu twari turi hano twaturanyije twanikagamo imyenda byamanutse nyine nibyo twari turimo gukora mu muhanda wari wazibye
turimo gukora muhanda ngo imodoka zibone uko zitambuka nabindi sibye ibyuma nyine by'iki kiraro byagiye bitemba bijya hari muri Nyabarongo mwa hano hasi iyi mvura idasanzwe guye kuri iki gicamunsi cy'uwa kabiri ministeri ifite ibikorwa by'ubutabazi mu nshingano niratangaza umubare w'ibyo yaba yangije Janvier Kamanzi Semigabo, PTN TV, Umujyi wa Kigali. Imyenda yari yavuyemo nyine imyenda yari yavuyemo Nago bitubizi nuko dusanzira ruko Nago tumuse yari arimo hariya tayaye Twebwe twamusanze mu hariya yambaye ubusa Geze nyuma baratubwira ngo dukore ubutabazi bwo kumuterura Geze nyuma turamuterura tumushyira hariya Aba bakora kuri kino kiraro gishya cya Nyabugogo bakomeza bavuga ko iki kiraro bimwe mu bikoresho byakoreshwa gacyubakwa byatwawe n'amazi mu mugezi wa Nyabugogo no mu gice cya gari gitegeramo abagenzi naho hari hibasiwe n'umwuzure hari ibyuma byagiye hano hari ikiraro twambukiragaho turimo kazi ibyo nabyo byagiye kandi n'ibindi urabona ko nawe hari ibyo ndubyishe hari ibintu byamanutse turimo gusayura n'amabuntu zacu yagiye tuzo twa turi hano twaturanye twanikagame imyenda byamanutse nyine nibyo twa turimo gukora mu muhanda uri wazibye turimo gukora muhanda ngo imodoka zibone uko zitambuka nabindi sibye ibyuma nyine by'iki kiraro byagiye bitemba bijya hari muri Nyabarongo mwa hano hasi iyi mvura idasanzwe guye kuri iki gicamunsi cy'uwa kabiri ministeri ifite ibikorwa by'ubutabazi mu nshingano niratangaza umubare w'ibyo yaba yangije
Janvier Kamandi Semigabo, PTN TV, umujyi wa Kigali.